him up, beat him up, beat him up. Mana tabari mbwa irya none ni ukuri meze nabi kabisa, ibintu byarakaze ni danger man. Nta n'umuntu wandemera n'akantu bari. Reka mve kugenda mu nzira igihe nahura nawe wenyine nta kundi. Man, ibintu byarakaze ibi ngibi mbiguheruka ujya. Reka ni ibyeri nyinshi cyangwa ye baba data we. Man, reka ngutware man kabisa. Man, uranjyana ahubwo se. Njye nta giceri mfite, ahubwo hano hari butike hirya umuntu yana abantu. Tugende hariya hirya ahantu nzi bajya bamena imyanda. Ugize ngo uya njye shaka Man, hari ahantu nzi bajya bamena imyanda. Hari ahantu nzi bajya bamena imyanda. Utuzwe n'ibyo muri puberi none. Nyine nta man naga abakiriya babitse kuri none ureba n'ibintu uri kwiyabuza wowe wahaze man, reka man ngatugende. Ese ubwo ninkora kuri ukagwa hari. Mfasha tugende nta kibazo. Ako wakintu wewe ugiye kukugurira akantu unywa niko keza. Man, ndakura. Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndebera umutipe noneho ukuntu ari kurya irindazi. Uzi ko se man umaze iminsi ingana ute? Uzi ko wagira ngo umaze ya uyu mujama wanjye musanga ntabwo nshonje njyewe. Uyu mutipe agira imitwe none. Uyu mutipe wagira ngo amaze iminsi yanda wagira kunyereka wagira ngo amaze iminsi wasanga nyine pfa kumwe. Ngakira ashaka rwose umva ye mumuzanire nawe akantu aho ngaho nyine. Oya buri ikintu cya mbere ni ukubanza kurya. Man, ari kurya cyane. None se nanka umugore nkawe se ashameze ntabwo kuri yavuze kuri mutse. Sasa rero mbere nari nzura akavide kabana. Warukoze kandi. Sasa na umva ahubwo akamubwira. Uko musanze hariya uri kwigisha mu ijana kwishe ribu yari iri gushaka hari umwana bari wambuye umuneke abaye ikese ribu iri kugushaka ribu ribu nicyo nanjye nendaga kumubwira uzi ko cyaje nanjye nsize hariya kakana ko wiruka ajya tugahamagara unywa amazi aho yaburetse mbanya ni wowe wishaje genda unamufata Oh shit! Dore wa mujama wacu mani yasinzira. Mbese Tiger bimeze bite mwana? Basinzire. Basinzire mwana. Niko vi. We. N'umukapo mwana ntukasinzire uki. Cyangwa no urinze yige. Ngaho. Uhiri mase. Bimeze bite G? Byaranze. Byanze bite? Gute? Arabiri. Ese ni wowe urinda hano? Hano niho mu rugo se? Tugiye gupfa. Inzara. None ndashobora. Tujye kugura. Tujye kumugurira. Ariko uranarwaye nta bibazo. Umva ntabwo ari ugusonza gusa ariko ubanza harimo no gushaka tumugezeyo. Turamugezayo nta nubwo ashonje gusa ahubwo aranarwaye. Abasa uzi ko Jack yarayisheje tiri. Ibyo mwari mubizi. Iriya filime ni nziza. Uriya mujama uzi ukuntu iyo ari kureba akubita. Shamani nyine byari danje tu gusa byari danje. Ako bantu n'umugoroba bahaye match yose. Ya match byagenze gute? Nacyo ni ikintu kibaye. Kimbototo. Kombi shari kicyana nakuvuma. Dore ubu nanze igikwe sinzi kwegera agapanche muri sign zise. Mbega icyana we shamba buriya ni uwanjye. Amba mbabwire wanjye aho ubera ikigoryi uriya ni mushiki wawe. Uvuga ngo ni uwawe Nuwawe. Nuwawe. Uriya ni mushiki wawe. Wowe nuwawe. Ni mushiki wa sose. Wowe nuwawe. Ni mushiki wa nyoko. Wowe ni mushiki wa nyoko. Mbabwire. Kivanga mu bitakure. Mwumve icyo tubwire. Ah kashana mugende ibyo se ni ibiki. Reka njye kwitarekera abantu. Ndebe noneho sawa uri kiremba. Imbwa gusa. Sawa. Baba we. Ucunze neza twarya akantu ijoro ntacyo mbuze neza neza neza. Turagabana sino watoye. Ntabwo uri mu Sister, sister. Arenze man. Ariko ntituka. Mu amandazi yanjye mwabigoryi. Ngo ndabarega muzana amandazi dore banayariye none. Nayawe se man. Murayishyura. Dore kino ni igisambo. Esha uri kurya amandazi y'abantu? Ko muri ibisambo. Mwese ego. Ni akagato nari mfite ako ngako gusa ngewe. Mwese urajyana ibintu byavuye hasi. Wowe ntabwo wari urimo. Aha genda nyine. Nubundi ukurinda ibishyimbo abakurinze imisozi. Genda. None najya mwakira. Dore ahubwo nturi kuyakwira. Aha. N'ubundi ngenda nari ngisonze genda gatsinda nawe ni inkuriswi nkatwe genda n'ubundi nta kantu wibereyeho nawe uri nkatwe. Yesu Kristo Nazareti. Dore ukuntu agenda. Ariko arasigaye n'agasate man. Akaye. Minimum.